Tekereza neza. Ese bireba ndaye nawe birakureba. Umva re. Tega matwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe kwihanganirana umubano w'abashakanye. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mutanga bugingo, tugiye kurebera hamwe uko twabana n'abafasha bacu twihanganirana, kandi buri wese yakira mugenzi we ukwari. Ntibyoroshye, ariko tuzi ko ufashijwe nawe nta kimunaniro. Ndakwinginze rero ngo ufashe buri mwana wawe wese gukunda no kubana n'umugore we cyangwa umugabo we mu mahoro, nubwo bwose hari itandukaniro mu miterere yabo ribabera impamvu yo kuzuzanya no kunezerwa. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Kubasomera urwandiko rwanditswe n'umugore umwe arucisha mu kinyamakuru asaba ubufasha. Yatangiye agira ati: umugabo wanjye tumaranye imyaka 20 tubanye. Ni umugabo mwiza, nta mico mibi agira, papa mwiza wibuka inshingano zo kwita ku bana. Abamuzi bose bazi ko ari umuntu mwiza. None wakwibaza ngo icyo mfiteho ikibazo ni iki gitumye nandika uru rwandiko. Umugore yakomeje avuga ko umugabo agira ati: umugabo wanjye ntajya aceceka. Icyo numva buri gitondo iyo nkangutse ni ijwi rye. Nijoro iyo nzimya amatara ngo dusinzire abakivuga. Iyo mbajije ikibazo ahita anakisubiza. Iyo ambwiye icyifuzo ansaba kumuha igitekerezo, naratangira kubumbura umunwa, aba yatanze igitekerezo cye atekereza ko ari cyo nari ngiye kuvuga. Ambwira inkuru igihe naragira icyo nyimusubizaho, akaba yambwiye ko we abyumva. Niyo twagiye gusura abandi turi hanze, sinjye ngira amahirwe yo kugira icyo mvuga. Kugeza ubwo mu nshuti zacu za hafi bibaza nimba ngirijwe, bazi ko nta bwenge ngira. Mu yandi magambo, mbana n'imashini ivuga. Nimumfashe mbigenze nte? Dore igisubizo uwo mugore yabonye. Uwamusubije yaramubwiye ati: kuba umaze imyaka 20 ni ikimenyetso cy'uko uwo mugabo atazahinduka. Bizagusaba imbaraga zawe gukomeza kwihanganira uwo mugabo. Ariko reka nkoherereze urundi rwandiko rwanditswe n'undi mugore. Uwo ngo wasubizaga nyine nawe yamusubije ayo magambo, ariko adamwoherereza urundi rwandiko yari yabonye rwanditswe n'undi mugore. Yaranditse ngo: njye maze imyaka 22 nubatse, ariko nashatswe n'umugabo utajya umvugisha. Ni umuntu utajya uganira ku bibazo bireba urugo. Niyo nshatse kumusaba igitekerezo cyangwa ngo anyunganire ku bibazo by'urugo, ntacyo asubiza. Nagerageje uburyo bwose, yaba ubwo nize, nagiriwe inama n'abandi, ariko byose nta musaruro byatanze. Iyo mubajije ikintu arandeba gusa, ubundi akicecekera. Yagerageje gusubiza ni ukuvuga ngo: sinari nabitekerejeho, simbizi, yego, n'utundi duto duto. Umugabo wanjye ni umuntu uzi ubwenge kandi ufite akazi keza, ndetse mbona afite n'ibintu byinshi mu mutwe we, ariko nigeze kumubaza umunsi umwe nti: ninde udafite ibibazo mu mutwe we? Ntacyo yasubije. Ndarushye rero gufata ibyemezo byose njyenyine nk'aho mba njyenyine.
nimumfashe mungire inama. Uwo nguwo we yavuze ko mu gihe wa mbere yavuze ko abana n'imashini ivuga, uwa kabiri yasoje avuga ko ndi umudamu ubana n'ibuye ry'umuntu. Dore igisubizo uwo mugore yabonye. Kuba umaze imyaka 22 ni ikimenyetso cy'uko uwo mugabo atazahinduka. Bizagusaba imbaraga zawe gukomeza kwihanganira uwo mugabo. Urukundo nicyo gihuza abashakanye ndetse kikaba inkingi ikomeye ikomeza urugo rwabo. Ariko kwihanganirana nabyo ni indi nkingi ikomeye ikomeza umuryango, kandi idasimbuye urukundo, ahubwo yunganirwa n'urukundo. Iyo wihanganiwe, ndavuga ibyo utagendamo neza cyangwa bidashimisha umufasha wawe, umva unezerewe ndetse bikagutera kwiyizera no gushikama mu muryango. Ariko iyo utihanganiye umufasha wawe ku kintu runaka agashaka kuguhindura, ntibikunda, ahubwo ubona akubangamira ndetse ukifuza no kuba wakwirwanaho, ubwo intonganya zigatangira. Hari impuguke mu bijyanye no gufasha abafite ibibazo by'imitekerereze watanze ubuhamya avuga ko nawe akirambagizwa n'umugabo we yabonaga ari mwiza, yitonda, amwumva ibintu byose yibwiriza, amwitaho, akamenya kumuhamagara kenshi, kubonana nawe kenshi kuko bari baturanye. Noneho biba ngombwa ko umugabo we ajya mu gisirikare, umukobwa nawe akomeza amashuri ajya mu wundi mujyi, baratandukana. Ariko icyo gihe cyose bakomeje kujya bandikirana kenshi gashoboka, byanabakundira bagahamagarana ku buryo bwose. Umukobwa yabonaga kubigaragara umuhungu bazabana nta kosa, ndetse akanibwira ko we yagize amahirwe atangaje atabonwa n'abakobwa benshi yo guhura n'umusore bumva ibintu byose kimwe kandi ubasha kumukunda akumva aranyuzwe. Igihe cyarageze rero umugabo ava mu gisirikare n'umukobwa amashuri ararangira, bemeranya kubana bakora ubukwe. Ngo igihe bari mu kwezi kwa buki nibwo umugore yatangiye kubona ko umugabo afite imico imwe n'imwe ibangamiye umugore. Umugore arabimubwira ndetse amusaba kubihindura. Umugabo aramubwira ati, ibi ni karande kuri njye kandi sinzahinduka kuko wabinsabye cyangwa kuko nabisabwe n'undi wese. Umugore abyumvise arumirwa, ariko nk'umuntu wari uvuye kuminuza mu bijyanye n'imitekerereze yigira inama y'uko agomba gukoresha uburyo bwose akihangana kugeza igihe azahindura umufasha we. Aragerageza biranga pe. Yibazaga uburyo umugabo atabona ko ari byiza ko agomba guhinduka kugira ngo urugo rwabo rukomeze kubabera umunezero aho kujya baruhuriramo batongana. Ntiyumva uburyo umugabo atabona neza umugore ashakira umugabo ndetse n'umuryango wose. Aha niko kenshi bikunda kugenda. Iyo ufite ikintu ubona ko ari ikibazo, mugenzi watabona ko ari ikibazo ubyibazaho. Kuki atabona ko ari ikibazo? Kuki adahinduka ngo ibintu bigende neza? Kandi kuko waba atabona ko ari ikibazo, biragoye kugira ngo ahinduke. No muri uyu muryango niko byagenze rero. Byatumye noneho umugore ashaka igitabo cyamufasha kubasha kumva umugabo we, kivuga ibyerekeranye n'abashakanye. We nibwo yasomaga ahavuga kwihanganirana, ahageze ngo yarahasomye ararakara. Kuko yasanze amagambo amubwira ko agomba kwihangana, bituma igitabo kibika kure ngo atazongera kukirebamo kuko kirimo kumusaba ibyo abona ko atari byo. Kuko we ntiyabashaga kwihangana, ahubwo yashakaga ko umugabo ahinduka, naho kwihanganira ibyo nakwita amafuti y'umugabo ibyo ntibyari birimo. Umugore ngo yakomeje kwihangana, ariko noneho bamaranye imyaka 15 ngo baza gutongana ijoro rimwe bikomeye, kugeza aho byabaye ngombwa ko mu magambo bavuganaga hajemo n'icyifuzo cy'uko batandukana, buri wese agaha undi amahoro. Umugore akibuka ko n'ubundi kuva mu kwezi kwa buki umugabo yamubwiye ko atahinduka, ko nta n'undi wamuhindura. Akumva rero nta mpamvu yakomeza guta igihe ko yihanganye imyaka 15 yose ariko akaba naniwe. Mu gihe umugore ngo yari yicaye atekereza ku buzima babayemo, yibaza imyaka 15 yose igiye kuba imfabusa nibaramuka batandukanye, ngo asubiza amaso inyuma yibaza ati, ko umugabo yamubwiye ko atabasha guhinduka, kandi umugore abona ko bishoboka ati, kuki we umugore yibaza atahinduka ngo arebe ko bashobora kumvikana n'umugabo. Icyo gitekerezo gishya cyaje ku mugore ngo cyatumye igihe cyose yarebaga amakosa y'umugabo mu buryo yakosora, ariko we ntiyigere yireba ubwe ngo arebe uruhare rwe mu bibazo byo mu rugo ni uruhe. Kuko akenshi we wibona nk'umuntu mwiza udafite ikibazo,
ewe ukabona muri mugenzi wawe ikibazo dukunda kureba ku bandi kurusha uko twireba ariko uzarebe mu muryango n'impajemo ikibazo tureba ku bandi kwireba ngo ese uruhare rwanjye muri iki kibazo nuruhe iyo umuntu amaze kubona uruhare rwe rero agerageza kurukuraho bigatera mugenzi we kuba nawe yashaka uruhare rwe icyo gitekerezo gishya cyaje mu mugore cyatumye rero igihe cyose yararebaga amakosa y'umugabo n'uburyo yayakosora ariko we ntigere yireba ubwe ngo arebe uruhare rwe mu bibazo byo mu rugo byatumye yongera gutekereza kuri cya gitabo yigeze kubika kuri arongera aragifata atangira kongera kugisoma yitonze agasubiramo inshuro nyinshi ngo abashe kucyumva neza umunsi umwe rero ngo ubwo bari barifite amateraniro y'abubatsi ngo yasabye umugabo we ko yamuherekeza umugabo aremera kuko bari bamaze iminsi nta ntonganya bafite kubera ko umugore yari yarafashe icyemezo cyo kutazongera gusaba umugabo guhinduka kuko byababeraga impamvu y'intonganya ahubwo umugore yari yarize kwakira umugabo ukwari ndetse n'umugore yarabonye ko nawe hari ibyo atagendagamo neza yiga kubikosora imyaka 15 atongana asaba ngo ukore iki hindura iki itware gutya atekereza ko ari byo byiza ngo byishe umubano we n'umugabo we ngo bari mu nzira bagenda umugore abwira umugabo ko atagikeneye ibyifuzo bye ngo ahindure imyitwarire ahubwo ko umugabo akeneye ko amwakira uko ari kandi akajya amutera imbaraga mu byo akora byose ngo urugo rwabo rugende neza bwari ubwa mbere umugore abwira umugabo ko atazongera kumusaba guhinduka ahubwo ko agiye kumufasha no kwakira uko Imana yamuremye niko yabivugaga cyangwa iyo kamera afite akabana nayo none asaba n'umugabo ati "Jya umfasha igihe ubonye ncitswe ngusaba ibyo mbona bidashoboka ujye unyibutsa ko nicyo ujye unyibutsa kugira ngo njye nkomeza kubyihanganira ibyo byaramufashije cyane kandi bigarura umunezero mu muryango wabo wari ugiye gusenyuka umaze kumva ubu buhamya wakwibaza uti none se kwihanganirana ni iki iyo ugiye mu gitabo nkoranyamagambo cyangwa dictionnaire bakubwira ko kwihanganira ari ukwakirana urugwiro gutanga amahirwe ufite ubushake cyangwa ubwuzu cyangwa kureba ikintu cyangwa umuntu nk'ibisanzwe ko nta gikuba cyacitse ibuka iyo abantu bakiba inshuti iyo umwe asaba undi ubucuti buri wese abikora ku bushake nta gahato ndetse akabikorana urugwiro cyangwa ubwuzu kandi buri wese kakira undi ukwari akishimira kubana nawe akabona mugenzi we nk'umuntu w'agaciro mu maso ye ndetse niyo afite amakosa cyangwa utunduto dutoya akora uratubona ugahita tubabarira ntudufate nk'ikibazo kuko uba umukunze kandi wumva ko nakakoze uza ari akantu ko gucikwa koroshye kuko urukundo ruba ari rwinshi ugereranyije n'ibibazo cyangwa amakosa umubonaho igisenya umuryango rero ni iki rero nuko iyo mumaze kubana bya bindi babonaga ko ari ibisanzwe cyangwa ibindi bishyashya utaruzi bishobora kuzahura nabyo mu rugo ukibye ukibana n'umuntu birahinduka ugatangira kubibona ukundi ndetse ugatangira no kubihuza na nyiri ukubikora niba ari umugabo niba ari umugore ugasanga uko wamwakiraga wishimye ahubwo usireye umwakira ubabaye cyangwa ukamwakiriza intonganya cyangwa ibibazo ibyo cyangwa ibibazo ibyo yakora byose rero birebwa nk'ibidasanzwe kandi bigafatwa nabi ambaye urugero rufatika ushobora kuba mukiri inshuti mwahanaga gahunda akaba ari umuntu utajya wubahiriza gahunda cyane cyane abagore bakunda kutubahiriza gahunda muri kamere yabo umukobwa mukiri inshuti ukamuha gahunda y'umukobwa mugende isaha mugenderaho muhuriraho mujya gusuraho musohokanira ntiyajya yubahiriza isaha akarenza iminota 5 10 15 20 ndetse ko watinze ati nagize akabazo ati ntacyo cyangwa ngo nuko uhageze uko bifata nkaho nta kibazo gihari nubwo biguteye impungenge gutyo rimwe kabiri gatatu mukabimenyera yamara kugera mu rugo amaze kuba umugore wawe noneho yagira gahunda yo kujya atinda bagatangira kuba ikibazo nimba mwagombaga kujyana akabonda aracyereho gato ya kwitegura ukabugize kamere umujinyu ukaza ukabura musizi wamusiga nawe akabara rakaye tese ko ntakiriwe natinze nkora ikintu ntinda ntunganya ibyo mu rugo ntinda mpamategeko abakozi ntinda ntunganya abana ntinda nkora isuku ngomba kuyisiga umugabo ntiyumve ko umugore atindishwa n'ikindi kintu runaka n'umugore nawe ntiyumve ko ukimugabo atabona ko impamvu imutinza ari iy'agaciro ubwo intonganya zigatangira kandi kera mukirambagizanya gutinda ko ntago wabitindaga aho byari ibintu bifata nk'ibisanzwe ariko uko wamugejeje mu rugo bigiye kuba ikibazo sinahangara ugenda ndi jenyine
Ikibazo mbaza wowe umurikiye kunyakira amajwi yawe. Ese uhawe amahirwe yo guhitamo umuntu muzabana ubuzima bwose, wahitamo umuntu uzihanganira cyangwa wahitamo umuntu uzahangana nawe? Kanongere nkusubiremo icyo kibazo kugira ngo cyumve neza. Uramutse uhawe amahirwe yo guhitamo umuntu muzabana, wahitamo umuntu uzihanganira cyangwa wahitamo umuntu uzahangana nawe? Buri wese umubajije yahitamo uwo azihanganira, nta wahitamo uwo bazahangana. None kuki yari umufasha wawe ukabona hari ingeso runaka cyangwa imico runaka afite kandi ubona guhindura bitoroshye, kuki utakwiga uburyo bwo kuba ari wowe uhinduka? Kuko umuntu ashobora kwihindura we ubwe afashe icyemezo, ariko nta wuhindura undi biragora cyane. Aha binyibukije cyane cyane nk'abantu bafite indwara zitandukanye, bagize ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso wazamutse, abagabo cyane cyane, cyangwa bafite izindi ndwara basabwa kwa muganga kuvuga ngo reka umunyu, reka itabi, reka inzoga. Ari umuntu wabikundaga ibyo bintu kugira ngo umubwire ngo reka iki kintu, ari nk'umuganga ubimusabye agira ubwo bakagira amakenga ati ati nshobora gupfa nimbikomeza, reka mbireke wenda. Ni ukuvuga ngo muganga arasaba ariko ushyira mu bikorwa ninde? Ni umurwayi. Ni ukuvuga rero iyo umurwayi atabishyize mu bikorwa ntabwo ashobora kugira gute, atafashe icyo cyemezo kugira icyo avuga ati iki kibazo ni cy'ubuzima, kiraremereye, nimba ashaka gukomeza kubaho igihe kirekire nkeneye kwitwara gutya na gutya, ngahindura imigendere yanjye cyangwa imyitwarire yanjye mu buzima. Iyo adashoboye guhindura ibyo ngibyo rero ntawe ushobora guhindura undi. Ni kimwe no mu bashakanye rero, ntawe uhindura undi biragora cyane. Iyo umuntu ari we wenyine ufashe icyemezo akavuga ati ngiye gutangira kwiga kuzajya nubahiriza gahunda kugira ngo bizatume ntazongera gutongana n'umugabo, niwe uzafata icyemezo agahindura ibyo yakoraga, agahindura gahunda ze, akongera ibihe bye kugira ngo abashe kuzuza za nshingano yiyemeje. Ariko umugabo namusaba ngo jya wubahiriza gahunda, bizagora kubimusaba we atarumva ko ari ikibazo ngo bifateho icyemezo. Iyo maze rero gufata icyemezo cy'uko ugomba guhinduka, ukiga kwihangana ndetse ntudekere aho gusa, ukeneye no gutabaza ijuru ngo Uwiteka waremye umuntu kandi ufite ububasha butarondoreka ku muntu, aba ari we ukora ibitangaza muri mugenzi wawe, ubundi ugategereza isaha y'Imana, ukayitegerezanya umunezero, ugakomeza kuba mu muryango. No mu buzima busanzwe tugira inshuti zitandukanye, ukaba uzi ko kanaka ateye gutya, akunda iki, yanga iki, arakazwa n'ubusa se, agira amahane se, aritonda se, ntajya yinuba, maze ukagenda ubana na buri wese ukurikije uko ateye, ukamenya ibyo ubwira uyu n'ibyo utamubwira, ukamenya serivisi ushobora gusaba uyu n'iyo utasaba uriya, ndetse yaba yagukosereje mukiyunga, mukababarirana, ubucuti bwanyu bugakomeza. None se hagati yawe n'uwo mwasezeranye kuzabana akaramata, urumva byari bikwiye kumera bite? Ntibikwiye kuruta kure uko tubana n'inshuti zisanzwe cyangwa abavandimwe? Kwihanganirana rero ni ukwakira mugenzi wawe, ndavuga umufasha wawe uko ari, ugakunda ibye byose uko ari, ukanamwubahira itandukaniro rye ku myumvire idahuye n'iyawe, uko abona ibintu bitandukanye n'uko wowe ubibona, ukemera n'uko abona ibintu ku buryo butandukanye n'ubwawe. Aha binyubikije abantu njya nakira, umugore akakubwira ikibazo, umugabo agatangara ati kandi se niki nacyo ni ikibazo? Kuko we ashobora kuba abona ibintu nk'ibisanzwe, ariko wowe ukabibona nk'ibidasanzwe, kuko nyine abantu baratandukanye kandi babona ibintu ku buryo butandukanye. Ibi ni nabyo bituma buzuzanya. Ikibabaje rero ni uko akenshi usanga umuntu ashaka ko mugenzi we abona kimwe n'uko we areba, kandi n'ubwo babaye umwe bubaka bakagombye kureba mu cyerekezo kimwe, ariko bafite icyo nakwita ubumuntu cyangwa personalite zitandukanye, zitabona ibintu kimwe ariko zigomba kuzuzanya
kandi zigatahiriza umugozi umwe maze umunezero ugataha mu muryango wabo. Nguhaye nk'urugero mu buryo bwo gukemura amakimbirane. Umugabo ashobora kuba ashaka ko mufata umwanya mukabanza mugatekereza ku kibazo mugashaka igisubizo noneho mukaza kubiganira mwitonze mutagifite uburakari ndetse munafite icyo mwabitekerejeho muza gushingiraho mu biganiro byanyu. Mu gihe umugore we ashaka ko umuhitamo bivuga ku kanya bigishyushye kandi agifite n'amagambo menshi yo kubivugaho kugira ngo yumve aruhutse kuko arabivuga arire asakuze nubwo atahita abona igisubizo ako kanya ariko kuba yavuze ikiri ku mutima we biramufasha. Ariko umugabo ashobora kuba atinya ayo marira kandi abona ko mu burakari nta gisubizo kiza kuvamo ahubwo hashobora kuvukiramo n'intonganya ndetse n'umujinya ukaba wavugisha umuntu ibyo atatekerejeho neza. Ubwo rero urumva ko abo bantu baratandukanye mu buryo bwo gukemura amakimbirane. Ariko nimwicara buri wese akiga kwihanganira mugenzi we kandi mugafata ingamba mwumvikanyeho ku buryo kimuzajya mwitwara mu bibazo cyo gihe bizabafasha n'utanze igitekerezo ndacyubahe kuko ariko abyumva maze muze gufata umwanzuro neza kuko erega uzasanga umugabo akunda ibara ritukura umugore akunda ubururu usanje umugabo akunda ibirayi umugore akunda umuceri umugabo akunda inyama umugore akunda amagi umugabo akunda umuziki utuje umugore ashaka umuziki wihuta ushyushye umugabo akunda amakuru umugore ashaka filimi n'ibindi n'ibindi. Rero sinzasaba umuntu gukunda ibyo nkunda kugira ngo nkunde mbane nawe ahubwo mwubahira ibyo yahisemo kandi nawe akanyubahira ibyanjye none tukareba uko twuzuzanya nta ubangamira undi ngibi ibyo nita kwihanganirana. Hari n'ikindi kibazo rero iyo umugore cyangwa umugabo agize urwego ageraho rw'ubukirisitu agashaka ko n'umufasha we ahita amera nka we ibyo bigatuma mugenzi we amusaba guhinduka mpaka ageze ku rugero nk'urwe kandi bidakunda. Iyo bigeze mu by'Imana rero ntabwo ushyiraho imbaraga ahubwo wera imbuto z'urukundo ubundi ugasengera umufasha wawe Mwuka Wera akikorera umurimo. Ariko iyo ushaka gusimbura Mwuka Wera ntibikunda igikurikiraho ni amahane n'amakimbirane adashira. Kwakira undi ukwari ntabwo byoroshye akenshi dushaka tuba dufite ibyifuzo by'uko twifuza ko uwo tuzabana yamera. Iyo atitwaye nk'uko twifuza rero bitera ikibazo nawe ugatangira gushaka kumuhindura ngo amere uko wifuza kuko bitoroshye tabikora ubwo bikabyara intonganya ugasanga umuntu abayeho ababaye wa muntu yakunze basezeranye kuzabana akaramata ugasanga noneho niwe ubaye intandaro y'umubabaro n'agahinda. Uku kudasa uko gutandukana kwagombye kutubera inzira yo kuzuzanya ndetse buri wese akubahira undi uko ateye akamwakira uko ari akanezezwa no kubana nawe batandukanye mu mico ariko banezerewe. Umufasha washatse ntabwo ari marayika afite kamere muntu n'ibibi byayo ariko ugomba kumwakira nk'uko nawe akwakira mukiga kwihanganirana ukareba cyane ibyiza afite impano afite nibyo wowe ubona ko ari bibi afite kandi ubona adashobora guhindukaho ukabyakira nabyo ukabyemera nibibi impamvu yo kugabanya urukundo ubundi ukabitura Imana igakora umurimo wo guhindura umufasha wawe uko bishoboka ndetse nawe ikagufasha kubana nawe mu munezero nubwo mutandukanye ukishimira ibyo ubona. Umuntu yaremwe ari ikiremwa kigomba gusabana n'abandi. Mu byifuzo by'ibanze umuntu aremwa harimo gukundwa no kwakirwa uko ari atari ku babyeyi gusa bamubyaye cyangwa urungano cyangwa abavandimwe ahubwo no kubafasha Imana yemeye ko mubana mugakomezanya urugendo rw'ubuzima. Iyo utakiriwe cyangwa ngo wihanganirwe wumva utereganwe wanzwe ndetse ukanakomereka umutima ubwo rero nawe utangira kwitera icyizere kandi iyo witereye icyizere kugira ngo kigire mu bandi ntibikunda by'umwihariko mu mufasha wawe kandi iyo nta cyizere gihari no kugira ngo urugo rukomere ntibyoroshye. Niyo mpamvu wowe unkurikiye ukeneye kwimenya ukareba ibyo ukora bitanezeza mugenzi wawe ugafata icyemezo cyo guhinduka kandi niba bidakunda fata icyemezo cyo kwihanganira no kwakira umufasha wawe uko ari ibyo bizakuzanira umunezero biwuzanira umufasha wawe bituma urugo rwanyu n'imibanire yanyu iba myiza. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya 4:8 haravuga ngo
ibisigaye bene data, ibyo kuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose, n'ibishimwa byose, nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe abari byo mwibwira. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha naho ubutaha. Wari kumwe na Gata Ruhangara. Nyagasani Mana yacu waremye umuntu umukunzi kandi uteganya nuko azabaho anezerewe, ariko Satani ahora ashaka guhindanya umurimo wawe ndetse akangiza ibyiza wakoze. Ndagusabye rero ngo abana bawe waremye ubahe gusa nawe by'ukuri, maze abafasha wabagenewe ngo babane anezezanye, kuko nibyo wifurizaga mwene muntu umurema. Maze dufatanyirize hamwe kwitegura ijuru, aho tutazongera guhura n'ibiduhangayikisha ukundi. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Tekereza neza, ugire ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Umva rero. Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.